utansuzugura utanca amazi uramumagaye ndagusobanura bitangiye kuvuka ubona ngo twa ngo nanyi ngo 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 ndi bitutsi byababoye n'abayaya ntibijya bibura igende mutukana kubi nk'abatararezwa umva rwose sinagusubiza murakoze icyo ushaka nashaka kumvisha gusa niko inzu twayishyuye urakoze mumbabarire kuba nange kwishyuza kabiri sinabiburinda gucya ntabwo yigeze umbwira rwose ni kwa kuri narose pe nasinziriye ndaruta ariko inzozi izi nzozi izi nzozi niza nakigenda ariko niza kigenda ni inzozi zishobora kuzama Nizubwa budufashije iki nibo hamagara umuntu mu gitondo sata ninjye wajyanikire wa mwandikiye. Rero bimenye kuba nkwitabye nuko ari ngenda mu gati mu telefone kugira papa tabigire ikibazo. Ibyo nize ko kandi birangiye. Ngo dubure ryari? Sawa nibo bishakuze mu rugo. Uramatiriza. Nce dukuneye inda. Muri kamera yanjye numva ko ntamugabo nzigera nshaka. Anutangiye kunyurira. Anutangiye kumbwira ngo asa urambwira ngo muri kamera yawe nta mugabo wari buzashake njye ntabwo nari nzi impamvu unyumvisha uburyo wazinutswe abagabo sogabo urumva umuntu ari gukomanga wanura n'ibyo bintu biri hanze hanyuze ibinyagirwa wambona Karibu. Bravo. Kumirakomeje. Iminsi myinshi. Iminsi myinshi mama. Yewe disuranyagiwe. Yewe. Ariko nta kibazo. Karibu rero. Tari muri kuri buhanyagiriwe mana yo mwijo. Ndabiri ko mubaye pe. Ariko nta kibazo nari. Amakuru y'iminsi se. Abana barabo. Ako disi ubwitonzi bwawe n'ubwa kera. Mwese wabigenza gute niko umuntu abaremye. Cyane Imana yarakoze imirimo. Bega ngurane. Bisa ni cyane mama muto. Ego nyagasani. Wa mutware wawe araho. Arakomeye nta kibazo. Ariko se we buriya ajya ava hanze ryari. Urantaza wamukumbuye. Agakunda kuza cyane. Nanjye bumva mukumbuye ariko niko kubaka bimera nanone se we baraciye bajya kukugurira akantu disi ya mama humura nta kibazo meze neza se wagwa mu rugo kuko nta kintu muzimaniye koko nta kibazo meze neza cyane imvura ni nyinshi imvura ni gake moto ndabona hari uneza undeba none se imvura yagenda mukangira kwa ntuza kundebera ko hari ikintu cyo kumwabonera uyu mubyeyi mwese ko mushoreranye imisuri igiye kubonera umupfakazi ko mpamagaye mutoni niwe mpamagaye niwe mpamagaye ra mpamagaye mutoni simpamagaye simbi mwese mama muto murashonje se mwagiye guteka babo ntuvunike rwose mfite amafaranga nasaguye ngiye guhaha rwose ndateka ahubwo sinaba igitoki amandazi se mbese hari ibishyimbo we njye mbere ndashaka guha amafaranga yo guhaha sohoka sohoka se ayo ngayo niba wari wayagaruye genda uri buze kuyaheraho va mu nzira sohoka sawa mama hano mushinguke imbere musohoke mushinguke hejuru nimugende ndaje mbahereza amafaranga yo guhaha kundi ntimwariye koko basi reka tubwire se ugabo nimugende ndaje ndaje tubwire ari yasenze basi reka tubwire se ndavuze ngo nimushinguke hejuru dore ko yamvuze neza mutumva Papa moto nuko
kurihangana rwose ndabona urugwayo ukomeje kuzahaza nakundi ndihangana nose nagira nti nihangana ihangana uzakira n'ukuri bagora mvuga ko munyitayeho sari uko tutagira ko kwa muto ntitwitayeho Axel Makavi, ari cyo nshaka kubaza. Uwo amaherezo yanjye nawe nayahe. Amaherezo se ntumeze neza ari kibazo cyavutse. Amaherezo y'ibiki? Se ko yitse imitima. Ufite ikibazo? Nta kibazo mfite. No kugiye cyose nagutayeho mbona gisa naho cyabaye impfabusa. Eh kuko mbana. Nuso tangiye kwicuza. Ntabwo nicuza ariko igihe cyose nagwaye ntabwo wambere umwizerwa. Ego baba rero. Papa muto konzi ko ndumwizerwa imbere yawe ra habaye iki? Ese nyerurira mbwira kutajya uvuga gutyo uncira imiga n'uvuga ibiki n'ibiki wambwiye. Ubuze kuri umwizerwa kuri nge. Ego baba rero. Uzi impamvu nagutumyeho. Yimbwire ko ndabona bikomeye urugo. Kuva wamara kumbwira ko Kevin atari umwana wanjye. Nahise mbona ko ibintu byose nge nawe turimo ari umwanda, urenze n'umwanda ndetse. Ese mama nibyo byagushenguye umutima biri gutuma witsa imiti mu yigima. Tashenguye umutima urumva ari ibintu byoroshye se ku buryo byagusetsa. Rekura nabivuga ufite n'akamwenyu. Ariko rwose cururuka ko papa muto. Nangize ngo ni n'ikindi wabaye kumbe nibyo rero icyo utazi ubu noneho no mu burwayi mfite ikiri kunshengura kiri kuza ku mwanya wa mbere nicyo kirimo kuba nzi ko umwana amaze igihe cyose nitaho nkorera byose ari uwanjye ukambwira ngo umwana ntabwo ari uwanjye papa muto numvise ko nahemutse nakoze amakosa ndagusabye rwose mbabaye ngusabye imbabazi ariko urabizi ko ikintu cyose kigira ikiguzi. Ikiguzi? Ikiguzi se ushatse kuvuga iki? Ugiye gutangira ujye unyishyura iriya nzu. Eh? Data we. Nta kosa ridahanirwa. Hanyuma kandi nicyo ngicyo njye nawe turarangizanyije tukaniryamire papa muto uretse kuryama nkubwire ibyo uvuze nibyo rwose narakubabaje nagushengura umutima kandi uranirwariye sinakagombye kukubwira biriya niba ubizi rero ariko rero umva banza unyumve papa muto uretse kurakara ikindi kandi reba nkubwire ndeba ho gato ndeba byibuza bwa rimwe nkubwire ijambo rimwe akubugiye kumwe ndabizi oya mbabarira icyo utambwiye ni iki reka kwiremereza ariko uranarwa wibuka umwana amaze imyaka ingahe yose ndera kuva mu buhinja nako kuva ukimbwira ko twite ugatinyuka ukabimbwira mu gihe nk'iki papa muto reka nkubwize ukuri umubano twagiranye cyangwa umubano wabaye hagati yanjye nawe nuko nari mfite umugabo mubi cyangwa umugabo nakwita niba namwita ikigo gisimbizi nuko nari mfite umugabo udafata inshingano nk'umugabo ngo yite ku rugo rwe agire icyo amfasha naravunitse mu rugo rwanjye umugabo wararengana nawe si we umva nkumare n'impungenge Kevin n'umwana wawe ntabwo ntabwo mubeshya Kevin n'umwana wawe ese urabona nakubeshya nkubeshyira iki rero mva nkubwire wa mubyeyi nta mwuka nifite mbabarira sibyo ubundi mo ndavuga mpatiriza bishaka kuza kunkiniraho ibyo wavuze ubushize ubivuguruje kubera ko nkubwiye ko inzu ugiye gutangira kuyishyura papa muto ntabwo ariyo mpamvu ahubwo mfite intimba nanjye ku mutima nyereka ibimenyetso ndabizi urababaye umva nkubwire ndabizi urababaye ko nakubeshye ariko nanjye ndababaye nyumva nta kintu kibe nko kugira urugo rubi papa muto ndi wa muntu wimenya buri kimwe cyose urabizi uriya mugabo akazi ke n'ibyo amfasha urabizi nta kintu ubuze nkubwire iki koko ese ubundi wamusangaga sinakubwiye ngo mushakire inzu ku ruhande tujye tubona mu buryo bw'ibanga nk'uko twakora ese papa muto uyobewe ko ari wowe wamushakiye ntiwabanje kumbwira ko ari umugabo mwiza ubu ibibazo bibaye ibibazo nibwo ugiye kuntererana ikindi kandi menya ko Kevin ari umwana wawe ntabwo nkubeshye
uranabizi impamvu bira bintu nani abikubwiye nuko nabonaga warwaye mvuga ngo wenda nta kintu uzongera kumfasha nta kintu uzongera kumarira ariko ntago nari mbikomeje nange nagahinda kari kabinteye kuko nabaza wivuga menshi umugabo wawe mufitanye iki kibazo nta kibazo kihambaye dufite hanyuma kuko adafite inshingano none se papa moto urinda kunyishyurira inzu ayinaniwe kuba yayishyura nabishobora nyera papa moto wagiye kura buriyo buriyo wagiye kura moto moto nihangana abana bagiye kuzansaza baramvugisha suru kobwa ngo nisimbirwo mana yo mwisho antesha umutwe wa mubyeyi we kuburyo hari gihe mba numva ngiye no kuzasara abana barabyuka barya imigati baranywa ibyaye ariko nihangane mama buzima niko bigenda ariko nk'umuntu w'umuvandimwe wanjye inshuti yanjye magara ndabibona ko hari ikibazo ihangane ariko ubwitonzi bwawe ni ubwa kera uzi ko dushobora no kuba twicaranye tuvuga se nkumve kandi nta kibazo biva ihangane nk'umuvandimwe wanjye sibyo ndabizi yuko no kuva na kera twubahanaga kandi tukanafashanya amafaranga se ntabwo amafaranga ari ngombwa mu bye igihangana ariko oya uretse abana umwe wanjye hari ubwishyu cyangwa hari iki ihangana sibyo nyine sibyo mvandi ihangane nuko imbabarira amafaranga yawe koko ubu wishinze biriya byana biri gusakuza kuriya ngo birashonje ubu nta kibazo humura nta kibazo ku mutima icyakubaho nanjye ubwanjye cyambabaza ihangana ntabwo nari nzi ko ari uko bimeze mama muto ihangana ihangane nk'inshuti yanjye ihangane pe wumve ko ikibazo mbonye ni mu mutima nta wundi muntu ntaki ni njye nawe sibyo urabizi ihangane ndababaye sinaritse ko ari uko bimeze mwese umurwayi bimeze gute urabona ari koroherwa wari wabiteguye koko aya mafaranga yawe uri buyame ihangane mbabarira ihangane uri inshuti yanjye nkunda cyane n'umutima wanjye sibyo nta kibazo imana iguha umugisha tuwusangire mama ni ukuvuga ngo kandi ukomere wumve ko mu mutima uri kumwe n'imana sibyo no kuba nanjye ndaha ni ukubera imana kuki se wumva utakigirira icyizere muto mutoni vayo hano akira amafaranga ngo ugende ujye guhaha murahaha iki se ndagura ibirayi tuteka ifiriti ibifiriti ni ngombwa wa mwana we koko wumve ibyo kurya ari amafiriti akira yonyine ma basima n'icyo gihumbi ma ngure basi n'umuceri kuko ndagura n'ibirungo bitatu tuma sogabo ntugende unyagirwa cyangwa simbageyo bwira simbageyo waretse simba akajya uragira ngo umusatsi wawe unyagirwe ejo uzajya ku ishuri utanuka mu mutwe hari ubwo uyu munsi twakoze hari ubwo ananiwe wamubwiye akagenda cyangwa ubwire sogabo ageyo tatu w'umwana ntukinyumva niba nkubwiye ngo reka simbageyo akaretse akajyayo kunyagirwa ubundi hari icyo byamutwara ntuzi ngiye byantwaye iki ngaho genda iwurya bwira soga agira gutize cya gikote cye asa buriya ntikinuka se mama muto ko mbona abana utabafata kimwe no kubera iki kuki utabafata kimwe kuki utafata abana kimwe ya nta nubwo ndi kubyumva ubwo mbwira cyane mbyumve ndi kukubaza ngo uko mbonye udafata abana kimwe no kubera iki uzi kuri inshuti yanjye biraniba iki mbonye gusa ni amafaranga umaye kugira ngo nige ko nzi ko umunyeshuri batamwishyura ahubwo yishyura ntabwo ibyo bishyire kure byanarangiye bishyire ku ruhande byibagirwe ahubwo icyo mbonye ni ibiki mbonye icyo utazi ni iki kuko hari icyo njya nkwisha uko ubizi yego ndabizi nk'inshuti yawe ariko se gerageza none umwana wanjye ajya kunyagirwa uri umubyeyi koko uvuga ngo naba ari we ugenda ngo we ngo atanyagirwa none se arashonga ni umunyu se arashonga ariko umwana wanjye ariko kandi arasutse ni uwawe ariko n'uriya ni uwawe
Mais ce soir, vous signez. Soyez vous aimez comme il a un bire. Vous avez un bire. Vous avez un kubeshye none mvuze kujya kunyishyura inzu ati umwana nuwanje umwana bayi wanje mu buhe buryo ushobora kunyereka ibimenyetso bigera mu 10 papa mutumva mugize ukuri kuva wamenya sinigeze ngira indi migire ndu umugore utari mubi udafite imico mibi nibyo twakuze umva mugize ukuri nibyo twakoranye nibyo numubano wanje nawe nuko nagiraga ngo ndengere urugo rwanje ikindi sinigeze nkubeshya Kevin n'umwana wawe urabizi neza buragira ngo nseke rero uya seka Kevin n'umwana wawe ikindi nuko nari mfite umugabo utanshyigikira ngo dufatanye guteza urugo rwacu imbere nkashakisha uburyo bwose n'inzira zose nacamo kugira ngo ndebe ko nanjye nakwihagararaho nanjye nzamura urugo rwanjye urumva dore n'umugore wawe uramuzima mu mutondo uhari abansekera ku mutsi w'iryinya ati dore urugo urabizi ko ari inshuti yanjye kuva kera mu bwana rero yabona yarateye imbere nge ntarateye imbere abavuga turi wa mugore Rosa ntakigenda nanjye nkashakisha nkaca hirya no hino kuba nari mfite umugabo rero utanshyigikira ngo mfashe dore abayibereye hariya mu kazi ke yaradamaraye n'ukurya no kunywa ntareba iby'urugo nicyo cyatumye tugira uwo mubano nkashakisha ukuntu natera imbere nta bundi bubi nta bundi burara ngende umugore wihagaze kuba twaragiranye uwo mubano na unyumva papa muto wanyumvisha ko ro ushobora kutarikirara nibyo koko ariko warambeshye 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 kandi nta kintu cyahindura kuba warambwiye ku mwana ataru wanjye ngo mbyemere sibyo umuntu Kevin ni uwawe nakubwiye ngo ushobora kumpa ibimenyetso bigera mu 10 binyereka ko ari uwanjye sendi 10 ni byinshi nka bitatu tari bya bindi muhita muvuga ngo murasa inyuma y'amatwi ngo mwirugo niwe gusangwa gatsitsi no nakawe kubera ko mamuzi ko umuntu atahabona imyaka wamaze urero uramwana unabibona ko ari wawe ijambo rimwe nakubwiye ngo si wawe ndiri gutuma umbwira ibyo erega wabimbwiye ukomeje kandi mbona bigushishikaje gro nange nabyakiranye yombi tore ko nta nicyo ari unakimarira ese ubundi wabona ariko nubundi kwa guya si kwameneka hanyuma rero kandi nange urabizi ko kuba naragusanze byarukuru kongera nagira ngo twese dufashanye urugo rwawe ni rwari ruhagaze neza mu bukungu ariko nange wanjye mu buri ntibyari bimeze neza none nicyo mpembye rero aba ari cyo nguhembye kandi hano ushaka kuririra hano ntabwo ushaka kuririra hano niba ijambo wambwiye utangiye kwivuguruza ntabwo bikwiye icyemezo nafashe cyuko uri bwishyura ntabwo ushaka gukomeza kushwana n'umugore dupfa ibintu biraho maze iminsi numva yitoratoza mbaza amafaranga y'inzu bivuze ngo umwana uramwihakanye ntabwo mwihakanye ko n'ubundi wambwiye ko atari uwanjye nimbona ibyo bimenyetso bigaragaza ko ari uwanjye sinzamuhakana nzanakomeza mufashe kandi n'ubundi nzakomeza mufashe ntazareka kwiga ntazareka kugurirwa imyenda ariko nanone ubu hari ibyo ngiye kubampagaritsa bivuze ngo nuko naraguhaye inzu yo kubamo n'umugabo wawe nari nabikuye umwana wanjye rero umugomba kunyishyura nanjye two dufaranga rega tunamfashe Suga mbwiza ukuri ndagukizwa niki none suga mbwiza ukuri bumvishe ariko bambe ukagira wakona ugenda udatuma nkangura bose ararwaje mbabarumbwire bumvishe kizaba we ese ngo kize hari aryari tashika mana uru rugo nuko bada bana bagenda suga mbwiza ikintu koko babivuze ukuri umwana menywa na nyina yababa we cyakora nkubwire uru rugo
indaya ba ese vugishwa nawe reva ni bigambo kongira ikintu wumvise icyo numvise nawe mbabarira uru rugo ni indaya gusa eso baba nabigese muzigusa suka ndaguha icyo ushaka cyose ngira ikintu basumvise ngira agakubwa no mu ruhu rashinyika sushunyika iki suko ndabura kambi ese wageze hari yarya natwumvise kakashyana kwa gasanza ayiwe ngakubwira uru rugo kuru bazibandwa nzerekeza hano nuko sugamba ahubwo muzashyiga uruganda rwa Prudence naho ubundi muzajya mubyara mu gitondo saa sita nimugoro Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Ayiwe urakasha na kibazo nawe ariko uwo mwana uzamwirira iyo nzu bari gukuremo namaze kumenya kutajya wishura byose nzabibwira mabuye ko muzira na kazagusya azagucamo kabiri rora Je suis là. Je suis là. Ari nkanje hoya nakuhapana ngewe. Nyine hoya ni umuntu warumbajije ariko geze ntumbije kubimbaza nge nacyo byabintwaye. Urabona? Nk'urugero nk'ufite nk'umwana. Wenda uri hejuru yanjye apana ngewe. Cyangwa wowe. Ntakeka tubifate gutya ko n'urugero. Nyine urabona hano turishoboye dufite inzu nziza imodoka. Noneho wenda ufite nk'umwana w'umuhungu agakunda nk'umukobwa wenda. Ukora nk'akazi ko mu rugo cyangwa ikiyembe nyine tuza mbanze murangirize ariko ntubitange nk'urugero reka mbitange nk'urugero nyine nk'urugero wenda uwo mwana umwana wawe agakundana n'uwo mukobwa vuga ngo uwo muntu wabikubwira agakundana n'uwo mukobwa ntiwongeye kwitanga nk'urugero ngo ugashaka umukozi wo mu rugo vuga uwo muntu wabikubwiye ntiwitange ese uwo mukobwa aba yari mwiza uwo muntu wabikubwiye ntumuzi bari wuvuga ntiwivuge komeza uwo muntu yakubwiye ngo komeza abyumvise nyine nari nkubwenge uwo mukobwa aba yari mwiza ntabwo bakundana icya mbere si urukundo iwaba wifashije agakunda umukozi wo mu rugo cyangwa umuyede ntabwo muzi ubukene ukuntu burya ugakunda umukozi wo mu rugo ugakunda umuyede umurajya kuba umuyede waba ari abatindi ibaze kubura umwana wo mu bakire wifashije ukava mu mafaranga nk'aya ukajya gushaka umwana wo mu batindi wo batindi se bazakumarira iki wese kuki ntacyo wabamarira iyo wifashije ushaka uwo nawe wifashije
Nous avons la bombe ici, tu as un Je ne sais pas si tu as un manoir. Se kunungura tukiragirana ngiye kora kugisha gina. Ngiye kumba numva umbwiye ibintu nkajyanwa ni nawe. Kanda musubiza ngo kongi. Umubwire ute batindi basanga abandi batindi niba bafite n'ukuntu bazi kubana abakire bagashaka abandi bakire kuno bafite ukuntu babana. Wajya kuganira n'umutivyo mukaganira atajyana ha kwicaza. Uzamubwire uti niba umukobwa ari umutindi azashaka abatindi bene wabo. Niba ari umugikire azashaka abakire bene wabo amafaranga aganira nandi. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Bitewe n'ukuntu nakoze rero bamunyangisha n'ubundi mba numva ari umuntu mubi nta mpamvu yo kumushaka. Uyu mubyeyi wose kuba ari umubyeyi barabafite impamvu yatumye abikora. Aba ari umubyeyi wawe. None se njyewe naje hariya nyine nshaka gushyitsa ubutumwa bwa papa hariya ku ishansiyeri. Ndakubona nyine mbona uwo mukobwa mwiza ntiwagombye kuba ukora akazi nka kariya. Akaba ari ku ishuri cyangwa ufite akandi kazi keza ukora. Njye buriya nakubonye nabese umukobwa wenda nambane kasa ntibeshye wasanga ari umwana wa gapita wa hariya wenda negubuka nase kuba icyo ukora akazi nka kari nyine uriya mama yankuye mu ishuri arambwira ngo nzajya njya kumufasha akazi kugira ngo tubone ibyo kurya na papa wacu ararwaye kugira ngo tubone n'amafaranga yo kumuvura kuri mwiza washatse umuntu ugufasha cyangwa se nabonye uri mwiza nyine numva nshatse ko tumenyana niyo mpamvu nagutumiye hano tugatangira tuganira ku buzima bwawe biki nta mu by'ukuri nakubeshye nyine nahise nkwikundira ntabwo byoroshye wamusore mbese hari ikibazo kubera ndi mu bantu bakohereza ubuzima na papa namubwira buriya akaguha akazi keza hariho kugira ngo ugume kuriye ndabizi ushobora kuba umutinya wenda mutanaziranye cyane namukubwirira nkaba namukubwirira wenda akaba yagufasha gushakira akazi keza akuri iruhande rwanjye oya
ibyo nkorana nubundi aho najya hose mama yambanaye kuko natera ase wowe wacu kuri televumbi wowe nese nago hanagura n'izindi saho tudateye abantu ivumbi aso mu kazi ubwo mu moraza kumbeza ku kimubwira subwo sa cyo nayo batwaye koko agenda Wabona turi kuganira nawe uje kwitora tu none subwo wari uje no ubize sa nizo amasaha wa rusa ndwanagurira ntabwo n'umbara nawe ntabwo nzongera rwose sore rugende aragaciyemo uskuri amuntu muzi ayaye abantu bare wowe ndugimo ubona mu nzira cyangwa kumara gute ikibazo se okay ngende ngiye kankubwira hani ni kintu gushakiraga nyine mubona nago turamenya nabihagije aho ngiye ko nakubonye nyine nabonye je nawe tubaye turi close turi inshuti byagira icyo bitanga cyangwa se wenda tukaba hari n'ibyaba nyuma ugukundana nge nawe ugukundana sasa nago byakunda kubera nago byakunda pe nago najya gukundana n'abasore n'ubuzima ndimo nago bunyuraye nago nese ngiye ko ngiye gukorereza ubuzima nje kubukomeza oya ago byakunda nago nafangwe ubuzima ndimo n'urukundo ngo nzabishobore oya ngo sahara koze kumunda.